Igice cya 17. Ibya Marayika ukomeye uhetswe n'inyamaswa. Haza umwe wo muri ba bamarayika barindwi bari bafite za nzabya ndwi arambwira ati: Ngwino nkwereke iteka Marayika ukomeye azacirwaho. Yicara ku mazi menshi, ni bo bami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga ari zo busambanyi bwe. Anjyana mu butayu ndi mu mwuka, mbona umugore yicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana, ifite imitwe irindwi n'amahembe cumi. Uwo mugore yambaye umwenda w'umuhengeri n'uw'umuhemba, yararimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita. Mu ntoki ze yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo: Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Mbona ko uwo mugore asinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu. Mubonye ndatangara cyane. Marayika arambaza ati: Ni iki kigutangaje? Reka nkumenere ibanga ry'uriya mugore n'iry'inyamaswa imuhete ifite imitwe irindwi n'amahembe cumi. Iyo nyamaswa ubonye yahozeho nyamara ntikiriho, kandi igiye kuzamuka ivi kuzima ijye kurimbuka. Abari mu isi amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo werekwa kuremwa ku isi bazatangara babonye iyo nyamaswa yahoze ikaba itakiriho kandi ikazongera kubaho. Aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga. Iyo mitwe irindwi niyo misozi irindwi uwo mugore yicaraho, kandi niyo bami barindwi. Abatanu baraguye, umwe ariho undi ntaraza, kandi ntazaza abakwiriye kumara igihe gito. Ya nyamaswa yari ikaba itakiriho, iyo ubwayo ni uwa munani, nyamara kandi n'umwe muri abandi barindwi kandi arajya kurimbuka. Ya mahembe cumi babonye niyo bami cumi batarimwe, ariko waba gutekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama baha ya nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo. Bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari umutware utwara abatware n'umwami w'abami. Kandi abari hamwe nawe bahamagaye baturanijwe bakiranutse nabo bazayinesha. Nuko arambwira ati: Ya mazi wabonye bamaraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. Ya mahembe cumi wabonye n'aya nyamaswa bizangamarayo, bimunyaga bimucuze birya inyama ze bimutwika akongoke. Kuko Imana yashyize mu mitima yabyo gukora ibyo yagambiriye no guhuza inama no guha ya nyamaswa ubwami bwayo, kugeza aho amagambo y'Imana azasohorera. Wa mugore wabonye niwe wa mudugudu ukomeye utegeka abami bo mu isi.